Itanga ishaka jihad uvuka mu murenge wa Muyongwe na Hakorimana Etienne uvuka mu murenge wa Muhondo bo mu karere ka Gakenya aba nibo bamaze gutabwa muri yombi bakekwa gutema tujye inama Jean Pierre wari ugiye kugura inka mu isoko rya Ruhango mu karere ka Ruhango bakamukomeretsa ku buryo bukomeye. Iyi ni inkuru nabagejeje ku munsi w'ejo hashize ku itariki ya mbere ubwo nababwiraga ko uyu mugabo bamuteze ahagana mu rukerera bakamutema bakanamwambura amafaranga yose yari afite dore ko yaragiye kurangura inka muri iri soko rya Ruhango. Ariko kandi nababwiye ko aba bagizi banabi bataramenyekana ariko hatangiye gukorwa iperereza kugira ngo babashe kumenyekana batabwe muri yombi. Niyo mpamvu nari nabasezeranyije ko iyi nkuru ndaza kwigarukaho ningire cyo menya ko aba bagizi banabi bafashwe cyangwa se batarafatwa nabyo nkaza nkabibabwira. Niyo mpamvu uri kunyumva kuri izi mikoro aba nibo bafashwe ngiye kuba nkugezaho nkubwira uko byagenze n'uburyo babafashemo. Ibindi byinshi kuri iyi nkuru ni mu kanya gatoya byose nkaza mbikugezaho wowe komeza ubane nanjye. Yes, nkuko natangiye mbikubwira hanga ni mu karere ka Muhanga ariko kandi uyu mugabo yaragiye kurangura inka hano mu karere ka Ruhango. Murabizi ko utuntu turere twegeranye, mwibutse ko hano ari mu ntara y'Amajyepfo. Uyu ni umugabo witwa Tujyinama Jean Pierre wahuye n'akaga nk'aka ngaka agazinduka mu gitondo cya kare agiye kwishakira umugati nk'ibisanzwe dore ko ari umucuruzi w'inka arazirangura akazaga zicuruza akarangura akazaga acuruza. Ejo rero mu gitondo nibwo yagiye kurangura inka mu buryo busanzwe nk'uko yaragabwa bikora. Aba bagizi ba nabi rero akaza guhura nabo mu nzira bakamutega bakamutema ku buryo bukomeye bakanamukomeretsa dore ko akiri kwa muganga akiri kwitabwaho n'abaganga ntagaramera neza. Ariko kandi ubwo abagizi ba nabi bamugiriye nabi bafashwe cyangwa se batawe muri yombi biraza gusobanuka. Nizere ko wenda amafaranga se buriya harayo bari bagifitera katwizere ko nayo wenda harayo babafatanye. Niyo mpamvu byose ngiye kuba mbikugezaho mu kanya wowe ukomeza untega amatwi uramenye utihutisha iyi video nyamuneka kuko mba ngomba kugusobanurira akantu ku kandi. Ngira ngo urabyumva ko nagarutse muri ya makuru abagezweho mukunda muri benshi. Reka ntangire ngusuhuza kandi nguhe ikaze wowe wahisemo kudukunda ukemera kubana natwe uri uw'agaciro kandi uri uw'ingenzi aho uri hose ukomeze kugubwa neza. Nk'ibisanzwe njyumva kuri mikoro ni Sharide OG umuhungu w'Imana ni wa muhungu wanyu umuhungu bafite ku mutima umuhungu bakunda umuhungu ubifuriza iterambere. Njyewe narababwiye ko ntashyari mbagirira ahubwo mpora mbabwira rya jambo rigira riti Imana y'amahoro igikomeza ihe umugisha ibikorwa byose mwerekejeho amaboko yanyu ariko kandi hatari mu bujura. Usuje nawe tubanye rwo bwa mbere kora subscribe cyangwa sabone ukore kuri ako kantu k'inzogera numara kugabyondaho ugaruke ukore kuri share y'Rwanda avuga kudusangiza abagenzi bawe muri rusange kugira ngo n'iyi nkuru nabo babashe kuyimenya. Numara gukora ibyo ngibyo utulikinge usige n'ibitekerezo byawe muri comment kuko gukora amakuru nk'aya cyangwa gukora inkuru nk'iyi tugendeye ku bitekerezo mwaduhaye biradufasha kandi nibyo bidukomeza muri uru rugendo rwo kugenda tureba aho byabereye cyangwa se tugenda tubagerera aho byabereye tubabwira uko byagenze mu TV aho ngaho mu rugo. Tudatinze rero reka nkubwire ibyaba bagabo dore ko uyu ngo yari itanga ishaka jihad n'undi witwa Hakorimana Etienne aba babiri akaba aribo batawe muri yombi bakekwaho gutema uyu tujya inama Jean Pierre wari ugiye kwirangurira inka hano muri iri soko rya Ruhango ho mu karere ka Ruhango n'ubundi. Ariko kandi uyu mugabo akaba yaratuye aha ngaha mu karere ka Muhanga niho yaraturutse. Ni ukuvuga ngo aba bagabo bombi bafashwe n'aba baturage bo mu kagari ka Nyamirambo. Ariko ntugire ngo niyo ni Kigali Nyamirambo ntabwo iba ni Kigali hari n'ahandi rega baba bakompeta n'aha ngaha Nyamirambo Nyamijos. Iyi ni Nyamirambo ya hano mu karere ka Ruhango. Aha ngaha akaba ari mu murenge wa Rongi mu karere ka Muhanga.
ubwo bivuze ngo iyi Nyamirambo niho iherereye ndi kuvuga aka kagari ka Nyamirambo n'ubundi gaherereye muri aka karere ka Muhanga dore ko n'ubundi uyu mugabo tujyinama Jean Pierre n'ubundi avuka muri aka karere ka Muhanga ariko isoko yaragiye kurema ni iri ngiri rya Ruhango mu karere ka Ruhango n'ubundi aba bagabo rero ka babonwe n'aba babonwe n'aba baturanye b'uyu tujyinama ubwo abasore bari bakihishe nyuma yo gutema uyu tujyinama Jean Pierre wari ugiye kugura inka muri iri soko rya Ruhango mu karere ka Ruhango mu rukerera rwo kuri uyu wa gatanu nk'uko nabikubwiye ku itariki ya mbere ugushyingo aba baturage cyangwa se aba baturanye b'uyu tujyinama Jean Pierre abakimara kumenya aya makuru ko uyu tujyinama wabo dore ko n'ubundi bari bagabwe babanye neza bakimara kumva inkuru itari nziza ko yatezwe n'abagizi ba nabi bakamutema ku buryo bukomeye cyangwa se bakamukomeretsa ku buryo bukomeye bakanamwambura amafaranga yari afite bo bihutiye guhita bashaka abo bagizi ba nabi ako kanya direct ntago bicaye reka reka bakoze akazi ko kubashaka barongera barabashaka nyuma nibwo baje kubonwa aho bari bihishe umuturage na urabizi yo yavuze ko agiye gukora ikintu nari ngiye kuvuga muri ya mvugo yanyindi mukunze gukoresha ngo umuturage yo yakwitumye cyangwa umuntu runaka ngiyo yakwitumye icyo kinyarwanda nago njya mbasha kugisobanukirwa ariko ndakubwiye ngo aba baturage babishyizemo imbaraga baravuga ati aba bagizi ba nabi reka tubashake paka tubabonye ubwo babashakishije rero bakaba babaguye gituma aho bari babihishe bakimara gukora aya marorerwa bivuze ngo ntago bari bakagiye kure ahubwo nkibaza ko aba basore bombi nabonye ari abo mu karere ka Gakenye bageze hano mu ntara y'Amajyepfo baturutse mu ntara y'Amajyaruguru mu buryo bugenze bute ibi nibyo nawe wakwibaza nkuko twakomeje tuganira rero n'aba baturage bo mu mudugudu wa Masizi aba ni abaturanye na n'uyu nguyu tujyinama Jean Pierre wakomerekejwe n'aba bajura uyu n'ubundi asanzwe atuye muri aka gace n'umuntu aturanye n'aba baturage noneho hari uwitwa Ishimwe Patrick w'imyaka 18 w'amavuko avuga ko abo bajura bafashwe bakwiye guhanwa by'intangarugero dore ko uyu Ishimwe Patrick w'imyaka 18 y'amavuko ariwe wari uri kumwe n'uyu tujyinama Jean Pierre tujyinama Jean Pierre yarahetswe kuri moto n'uyu nguyu Ishimwe Patrick agashya kabaye rero ni ukuvuga ngo bahise bakubitwa urubaho mu buryo butunguranye uyu motari Ishimwe Patrick we na moto baba barengejwe umukingo nubwo uwagiye mu itangazamakuru ari uyu tujyinama Jean Pierre niwe wakomeretse ku buryo bukomeye kuko we yakubize bagikubitwa urubaho tujyinama kuko ari we tageti yari iriho yasigaye mu muhanda bamutemagura naho uyu nguyu Ishimwe Patrick arenga munsi y'umuhanda na moto ye aho amenyerera aya makuru ko abo bagizi ba nabi bafashwe yakomeje agira ati bakwiye guhanwa by'intangarugero kuko ibyo bakoze ntawe bitababaje dore ko n'ubundi uyu nguyu tujyinama Jean Pierre akiri mu bitaro ariko reka dukomeze kwizera ko haraza kumera neza kuko ubu yatangiye kuzanza mugari kugenda avuga nubwo ataribuka ibyamubayeho ariko uko ariko kose yatangiye kubumbura amaso ngayo nguko rero aba bagimara gufatwa n'abaturage nta kindi bakoze usibye guhita bamushyikiriza urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rukorera hano muri uyu murenge ubwo hakaba hahise hatangira gukorwa iperereza kw'aba basore bigaragara ko bava mu karere ka Gakenye ariko bakaba barakoreye iki cyamuri Ruhango ari byo benshi byabateye urujijo ubwo niko guhita hagomba gutangira gukorwa dosiye yabo igashyikirizwa ubushinjacyaha ubwo nabo bagomba kuryozwa ibyo bakoze
byanze bikunze. Aya niyo makuru nari mbazaniye avuga kuri ya nkuru y'ejo nabagejejeho ya Tujyinama Jean Pierre wari watezwe n'aba bagizi ba naba, ariko ubwo batawe muri yombi nangiye nkaba nongeye kubibagezaho. Ubwo nyine twavuga ngo uyu Tujyinama byanze bikunze hari igihe ibye atabihomba ubwo atahombye ubuzima, birumvikana ko n'amafaranga adashobora kuyahomba yose. Ngareka mbashimire rero mwebwe muba mwafashe umwanya mukantega amatwi, n'ukuri ibi byose ni mwebwe mba mbikesha, kuko nkoze inkuru mwe yingiyi nimunyumve cyane munega amatwi, ntago nanicyo naba ndi kurwana nacyo, nanicyo naba nakoze nubundi naba ndi kuvuga nkongera nkiyumva. Ariko mwakoze, reka mbabwire ngo amakuru yacu nakagaruka, dusubire mu makuru yacu ari imbere. Njye wumvaga kuri mikoro yarisharire OG asante sana.